Nta kwezi gushize tubagejejeho umuntu wariwe n'ingona mu murenge wa Mageregere ku mugezi wa Nyabarongo, ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, yagiye kuvoma y'amazi, dore ko bavugaga ko nta handi babona bavoma amazi uretse kwerekeza kuri Nyabarongo. Kuri uyu wa gatandatu undi muntu wa kabiri nanone muri uku kwezi yongeye kuribwa n'ingona, we noneho biza kuba gahomeramunwa kuko iyi ngona yaje gukomeza kumugendana mu mazi, yajya kumurira imusozi ikabona abantu igasubiramo kuva saa 12 ikimara kumufata kugera hafi saa 9 z'amanywa tuhava. Ndetse aba baturage bavuga ko nta cyizere. Tuganira nabo dore uko aba baturage babivuze. Ariko iyi saha nimugore yahushije babiri, none itwaye umuntu, itwaye abandi babiri baturanye. Ubwo rero mu kwezi kumwe urumva ko ari ikibazo twe dufite. Twakoresheje amato abiri afite na moteri, ariko ibyo aribyo byose gushaka inyamaswa nk'iriya ni ibintu bikomeye cyane, kuko iyo yumvishije moteri iramanuka, yangona iramanuka. Bashaka uburyo bari budukemure wenda icyo kibazo cy'amazi. Kuba yiriye imubungana ndetse bakaza kwifashisha ubwato kugira ngo barebe ko baza kuyitesha uyu muntu yari yamaze kwica, ntabwo yigeze imurekura, ari naho bavuga ko nta cyizere bafite cyo kumubona ngo babe banamushyingura. Ko nta cyizere dufite ko dushobora kubona umuntu wacu, cyo koza wenda turagomeza tuhagume gutya, tukomeze ducungane nayo, kuko ahantu yari igiye kumuzana ni aha ngaha. Kandi ntabwo ushobora kumira mu mazi, ntabwo yamurira mu mazi, yegeka imusozi ikajya igenda imurya gake gake, ntabwo imurira mu mazi. Iki kibazo cy'amazi yabaye ingume mu murenge wa Mageragere, bamwe bavuga ko ntako batatakiye inzego zose zirebwa n'iki kibazo, ariko ngo bagategereza amaso agahera mu kirere. Gusa ariko nyuma y'aho abaturage bigaragara ko baje gucika intege, icyaje kugaragara ni uko abaturage bakoze icyo bari bise ngo ni operasiyo yo guhiga ingona, cyangwa se gushakisha ingona kugira ngo barebe ko babona uyu muntu yivuganye. Bavuze ko ngo babonye amazi nta kindi kibazo bakongera kugira no kuri Nyabarongo, nubwo ngo igihe kinini gishize babivuga bagategereza bagaheba.